Biri nari ntaganda ngo azaza. Yarabivuze. Yabivuze. Ngira bisubiramo yanabivuze hashira imyaka ahaguze imyaka kuri imyaka ibiri. Ibyo byari byakera dushaka current information. Yarabivuze rwose rero ubundi. Abivugira ku cyeke cyangaza makuru koko mu Rwanda ko batamutunga mikoro. Mwene igihugu yarabivuze. Kuri BBC yarabivuze habura imyaka ibiri. N'ejo bundi bashingura ntwari yaravuze ati bashingura ntwari John Williams umunyamakuru mwiza barwandaguye basigira akana k'imfubyi n'umudamu we. Yaravuze ati ngiye perezida fondateri kuko yanavuze ati PS imbere kuri tariki y'imigeri. Tariki ya babandi utuma kwa kutegetse. Yaravuze ati witeguye no kuzajya mu matora. Tumushimira ko noneho ubu ariko atangamo ko noneho ntibazagira icyo bitwaza. Ntibazagira icyo bitwaza. Ngo bihato ngo sinzi ngo ngo harimo ibihato ngo bakubisemo ibihato bahagitse n'ibihato. Witwa Vicky Twaringabire nawe. Ngo arashaka ko bamukorera ubusembwa we yanabitanze n'urukiko. Icyo ni cyo nari ngiye kuzamurira mu ngo ya yirukanse mu rukiko rw'ikirenga. Bamubwira ko azitaba 14 zwa kabiri. Ko bashobora kubiganiraho mu rukiko. Bashobora kubiganiraho mu rukiko. Ubwo niyo ubivuga. Niyo bakujyana mu rukiko umwavoka mwiza uri kwiburanira. Wowe ntukeneye benshi. Wowe wenyine wabivuga. Sinzi niba byemewe umuntu kwiburanira. Ibyo birashoboka cyane usibye no kuburana no kuburanisha cyangwa kubaburanisha. Nawe niba bizana. Kandi ntitwibere ntitunababere ntitunabarenganya cyangwa twirenganya. Kandi nawe niba bizana. Njye ntabwo bashobora kubizana njye barabyize. No mu rukiko mwiteguye kujyayo. U Rwanda urega ari buregera. Ntuze ntuzajya azajya mu Rwanda. Kwe dufata icyo bita chapter 7 narabibabwiye nta kindi. Umwanzuro icyemezo ntakuka. Nawe ntuzo ntaje kuko ntagiye. Ubwo yavuze ngo ngagiye mu rukiko. Kereke icyo kirega gitanga muri East African Community bakamuzahanaguraho ubusembwa kuko ni nabo bamukuze muri gereza niho yatsindiye FPL Inkotanyi. Niho yari kujya kuba kubona icyemezo kimuhanaguraho ibyo bamukeba bamusize. Nawe wabatsindiye ku rwego mpuzamahanga. Njye mbatsindira ku rwego rw'isi birumvikana. Ikibazo cyo gitandukanye n'icyo abandi. Abandi bajya mu magereza bafite ubusembwa bwa gereza, wowe ntabwo ufite. Ntabwo ufite ku ntera sida. Oya ibyo nabyo barabibonye ni Imana yarababwiye mucire hasi birarura babiciriye hasi isi yose irabibona ko bandenganyaga. Iravuga perezida wa Runda mwaramurenganyije mutera ibishinge muramuroga kweri ko manywa y'ihangu ya Rukamba mufatanyije n'abaganga abo kwa Hitira na Mussolini b'abanazi muroga abayahudi n'inshuti zabo muroza umuruda mukuru n'abaruda koko n'abatari abaruda bose b'abafatanya bikorwa bose murabahungeta ku gataka repubulika y'u Rwanda muvuge muvuyeho. Abatsinze kabaye. Kabaye aho tuba twabakubise icy'umutwe n'icyo hasi natwe inyuma nako tukakabadeye tubigambire. Ushobora kuvuga bati turabyemeye. Bashobora gutanga ibyangombwa byo kwiyamamaza n'impunzi. Bakabitanga nta kibazo bakabitanga byose bya twamaze kubitanga byaratangazwa ku isi yose. Oye iyo torofa ntikora yarashaje. Nta n'indi nshyashya yazaho ku byabayeho bazakurikira ibitabo byo mu Bwongereza byo muri Amerika byo mu Bufaransa byo mu Butaliyani n'ahandi bakurikira byo mu Bugereki bajye muri Misiri bajye na Bagdadi neza cyane bamanukire hariya muri Libya muri Tripoli bajye muri Sudani babaze Bashir kuba tekinitse byakugiriye uwuhe mumaro. Babaze Idi Amin Dada kuba tekinitse watekinitse ufite n'ibibaraga n'abapampe barihe byakumariye iki nibabone igisubizo aho bazaze begere babwire witonda aricyo hambwiye hari icyo bivuze na Mobutu tamwirengagiza na habyara na Buyoya ntumusiga inyuma ukabizana. Hari umuntu yigeze gucisha ejo bundi baravuze yavuze ngo ikirere bari kubananiza muri Arusha ya kabiri ya mbere muri Arusha ya mbere kuko Arusha ya kabiri niy'abaruda twazanye twahaye abefuperi Inkotanyi n'abafatanyabikorwa babo amahirwe barayarata ubu amahirwe ahari batureke tujye gushyiraho leta y'inzibacyuho niyobora imyaka itanu izaba ari yitegura
sesagura matora bareke kwigora basesagura ingengo yama yimari bayisesagura matora kandi tuzi neza bari vugiye ko nibiva matora baba biza ari nayo mpamvu bavyina mbere y'umuziki amatora kabarimo n'imiziki irimo ngo bategereze ngo ubukwe ko burangira ngo bajye kurahira ngo ni ubukwe bwabo perezida wa Rwanda biba mu FPR ngo kanye ibyo byose yewe bakibonera imishahara ku gihe bagifite akazi batara bagifite akazi babo gifite impamvu zabo zitari ngo yaza spaka revolution ibyo bintu sari cyo bivuze spaka revolution iyo amaze kuboneka bariya bose bipakurura nkuko abo muri Karimunda bipakuruye Karimunda na FPR inkotanyi bazipakurura FPR bose biyizire muri Rwanda abanyuma ubwo nibwo buhanuzi n'ubutumwa naba kuko izabarenge ngo umunsi bazabwata akazi kahagaze kandi bakeneye abapampe nka kuriya M23 waba batwarayo bose babajyana nk'abapampe bose bakabatsindayo bo ntabwo bakibica kwa kundi babicaga cya gihe kera kuva 9 kugeza 2027 bahinduye system babajyana kure bakabicirayo nimba muri abana ba Karimunda barabaterura bakabajyana ku rugamba Kongo bakabarangiriza iyo bakabakubita amasasu bakaza kubwira imiryango yanyu cyane nayo ntibayibwire nayo bakayihungeta ngo abana banyu baraguye ngo bazanera hamwe gisakura mwanzi waza yiyita gisekera mwanzi yatwiciye abantu tugomba kubavuna kweri kweri tukamukubita mpaka Kinshasa nibyo bipindi baza babatera ariko mu by'ukuri babajyanye abo badashaka ku rugamba bakabakindurira byaranze FPR inkotanyi kuva muri 90 kugeza na n'ubu bakubitira abantu ku rugamba ifuni ivugiriza bakuyibitana inyuma mu ikagunda bakakunigira bakakwicirayo gutyo gutyo na n'ubu biracyakomeje ni ukuvuga Imana igomba gutabara abanyarwanda n'abanyarwanda nabo bakitabara bafatirana icyabagoye n'ikibi kihinda mu banyarwanda kibivuruguta ubwo bwicanyi bugahagarara bukajya hakadomo icyo umubwiye ni iki nibibeshya ngiye kukwiha kuye kujya mu migeri nka moto bihorere wowe baza bafite impamvu uwo wagurukane 500 kwe dufite umuba w'impamvu ukazajya hagarara ari imbere ni nk'ubuhanuzi bwa magayane bwavuze bwavuze ko icyo ubuhanuzi bwa magayane na nyirabiyoro n'abasenzi agasami n'abandi ubwo ni isura imeze gutya n'umuroda mukuru uve mu nzu atakubwiye ngo uve uzafata uyu nguyu ni nibijyaga na mwegera aransa turamuka imana izabiturinda kubera bahemukiye ni benshi usanga umwe yarahungese nk'abantu 200 uba wumva muri 200 abamutsakira barabuze abo yahemukiye n'abana babo nabuze n'inshuti zabo nibyo bibaye n'umubyeyi yajya abona umwana we agahita avuga ati revolution yaje revolution yaje ubona isura kuvuga tuvuga tuyo uyu ni umu revolutionalist uyu yaraguye Kenya araguye Kenya miri miri ariyo wa mudamu wa Kenya kabana avuga ngo iyo bamuhaye indamane oya reka mwe yarinde reka mwe ndi yowe mu Gesera binyukije yarinde no witwa Mari ngo muri Amerika Mari ni wowe wabivuze ngo wamuhama ngo idamange ngo akamuhekenya ntabwo ari uwo binyibukije bikwibukije zabanyanya kwa Museve abanyanya nyine abantu bo mu Rwanda hano bamwe abima abaturage ba gakondo bakavukira amakuru ntabwo bazi ibyabaye ku banyanya bari barahungisha abantu i Bugande uko byabagendeke kandi inkotanyi zimwe zikiriho zirabizi ariko abana babo ntibabizi agiye gusimburwa na Museveni nawe amaze kuri YouTube yari afatanyije na Tito Ruke Tito Kerero twana Basil Yokero yagiye ifata utwana vuto twana duto dusuzumunitse kandi icyo batazi bakoresha abana bacu mu ngo zabo mu kubaragirira amatungo mukabacungira imari mu maduka mu nganda ntabwo babizi ko hose bajwemo hose mu turere hose mu nzego zose z'ubutegetsi abapolisi abanaso abameya yose abagitifu ab'imidugudu abamasibo noneho ushireho inzego za gisirikare ushireho
haza pererezi mbere mu gihugu no mahanga nibazi ko ari abana babaruda nje nibone ba muce baba be pere Museveni yazana kama gakana kama chati cheti karaho kaza ariko kayoka kayokana bikaze cyane karayoka kubona ari mwishyamba ari kurubwi ibigobegaza ukana kamuri nkusi y'amaguru kaga kayifite gutye yabagare SMG ubwana bwabaga bwibeteho SMG cyangwa barinto kwazitaga.